tuguhaye ikaze nshuti muvandimwe, wowe wahisemo neza, wowe wahisemo gukurikira ibiganiro byo kuri Baho TV One. Ni ibiganiro byiza bitubwira uko twakwitungira amagara mazima. Amagara mazima, ubuzima buzira umuze. Amagara mazima ni isoko y'umunezero. Nkuko mubimenyereye rero kuri uru rubuga, nta kindi tubagezaho kitari ukuntu twasigasira amagara yacu kugira ngo tube abantu bazira umuze. Uyu munsi tukaba tubazaniye insanganyamatsiko igira iti akamaro k'amababi y'indimu. Ni ukuvuga ngo twabagejejeho imimaro y'indimu, ariko abantu bakunze kwirengagiza ari amababi y'indimu, kandi ari amababi y'indimu akubye indimu kure cyane mu buvuzi cyangwa se mu mumaro agirira umuntu. Mu gitabo cyitwa Croquera vie cya Pamplona Roger, batubwiye akamaro k'amababi y'indimu. Icya mbere, amababi y'indimu avura umutwe wa kaberetwa. Ni ukuvuga ngo igihe ufite umutwe wa kaberetwa cyangwa se uriya mutwe w'igikatu, umutwe uhora urwaye, umutwe wanze gukira, buriya amababi y'indimu arawuvura. Uko akoreshwa, ni ukuvuga ngo amababi y'indimu ushobora kuyanywa mu mazi cyangwa se ukayashyira mu mazi y'akazuyaza, ubundi ukajya uyakaraba uriya mutwe ugakira. Icya kabiri, amababi y'indimu avura guhangayika. Ni ukuvuga ngo n'ubundi muri kiriya gitabo cya Pamplona Roger baravuze ngo umunyabwenge cyangwa se umuntu ufite ubuzima bwiza iyo ibibazo bije arabisekera. Ni ukuvuga ngo igihe utewe n'ikibazo ntukakereke yuko kikurusha ingufu, ahubwo kimwenyurira ukereke yuko hari ibyo kigusigira mu buzima, hari amasomo kigusigira mu buzima. Kugira ngo bibe byagenda gutyo, ni uko uri wa muntu uzira umuze, wakingiye amagara yawe, ukaba uri wa muntu uzi kwigoboka. Akamaro ka gatatu k'amababi y'indimu, avura stress. Ni ukuvuga ngo igihe ufite stress cyangwa se igihe uhangayitse, amababi y'indimu arabikemura cyane, dore ko muzi yuko turi mu isi y'ibibazo, isi ihora idutera stress. Aho turi hose, aho tujya hose, mu byo dukora byose, stress ntiyabura, ariko iyo ukoresha ari amababi y'indimu, ni ukuvuga ngo nta stress uhura nayo. Amababi y'indimu kandi cya kane avura imisenyi yo mu mpyiko. Ni ukuvuga ngo igihe ufite kiriya kibazo, ukaba waragize imisenyi mu mpyiko, impyiko zawe zikaba zidakora neza, ujya ukoresha ari amababi y'indimu, impyiko zawe zizagenda neza, iriya misenyi ishiremo. Icya gatanu, amababi y'indimu kandi abonekamo aside sitirike. Iriya aside sitirike ni aside umubiri ukunda gukenera cyane, ni ukuvuga ngo igihe ukoreshe ari amababi y'indimu habonekamo iriya aside sitirike. Icya gatandatu, amababi y'indimu avura imyuna. Ni ukuvuga ngo igihe ukunda kugira ikibazo cy'imyuna, uba ufite ikibazo cya vitamini C. Vitamini C ntabwo uba uyifite mu buryo buhagije. Ni ukuvuga ngo rero iyo ukoresheje amababi y'indimu akuvura imyuna. Icya karindwi, ensemoni. Ni ukuvuga ngo ari amababi y'indimu nabyo arabivura kubura ibitotsi. Ni ukuvuga ngo hari wa muntu ushobora kugira mu buriri agatangira akigaraguramo, akaba yamara nk'amasaha atatu, amasaha ane, amasaha atanu, akajya kuryama nka saa tatu, akaba yabona ibitotsi nka saa munani z'ijoro yabuze ibitotsi. Ni ukuvuga ngo rero umuntu ukoresha amababi y'indimu ntabwo ajya abura ibitotsi. Uko akoreshwa ni ukuyanywa mu mazi ugiye kuryama, cyangwa se ukajya uyakaraba mu mazi y'akaberetwa. Ushobora kuyateka mu mazi, amazi yamara kuba akazuyazi, ukayakaraba, avura kubura ibitotsi. Icya munani, ubuhwima. Mu ndwara z'ubuhumekero harimo indwara y'ubuhwima, amababi y'indimu rero avura iriya ndwara y'ubuhwima cyangwa se asima. Icya cyenda, isohora inzoka zo mu nda. Ni ukuvuga ngo igihe umuntu afite inzoka nyinshi mu nda, yaba umwana cyangwa se umuntu mukuru, iyo akoresha ari amababi y'indimu ntabwo agira kiriya kibazo, ikibazo kirakemuka. Amababi y'indimu kandi akavura imitsi. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ugira imitsi yipfundikanya cyangwa se akagira imitsi imubabaza, ni ukuvuga ngo iyo akoresheje ari amababi y'indimu kiriya kibazo nacyo kiragenda burundu. Cumi na rimwe,
ishyira umuntu ku rugero rukwiriye. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ushobora gusanga afite ibiro byinshi by'indengakamere, ugasanga nk'umuntu ari gupima ibiro 200 cyangwa se 150. Ni ukuvuga ngo amabindi mu nayo ashyira umuntu ku rugero rukwiriye akagabanya ibiro. Nabyumvishe rero ko amababi y'indimu ari umuti utangaje, ntabwo akagombye kuyirengagiza, kuko burya nubwo waba uri indimu ariko amababi y'indimu ndakeka utapfa kuyabura. Amababi y'indimu kandi agakemura ibibazo by'umusatsi. Ni ukuvuga ngo igihe ufite ikibazo cyo gupfuka k'umusatsi cyangwa se igihe harimo imvivu, ni ukuvuga ngo amababi y'indimu arabikemura cyane, ukagira umusatsi mwiza muremure kandi ufite igiti gihagije. Amababi y'indimu kandi hari abayakoresha nko mu bwoko bw'ikirungo. Ni ukuvuga ngo hari umuntu urungisha ibyo kurya bye ari amababi y'indimu, nabyo biraryoha ugasanga bigenze neza. Amababi y'indimu kandi atera apeti. Ni ukuvuga ngo igihe wabuze apeti cyangwa se igihe utagira apeti, ukoresheje ari amababi y'indimu ukajya uyateka mu mazi ukayanywa cyangwa se ukayiyuhagira ugarura apeti. Kuko ni ukuvuga ngo kugira ngo ubure apeti aba ari kiriya kibazo cy'inzoka. Ni ukuvuga ngo iyo inzoka zakize apeti iraboneka. Narangiza nkubwira nti rero wahisemo neza, weho wahisemo iyi channel yacu yo kuri Baho TV One, nica nikugezaho ukuntu wasigasira amagara yawe ukaba umuntu muzima. Narangiza nkubwira nti wakoze kudukurikirana, nkakwibutsa gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo uko tuzajya dushyiraho ikiganiro ujye uba uwa mbere kubona inkuru nziza. Narangiza nkubwira nti naho ubutaha Imana.